Ndumwe mu bantu bakunda kurya karoti ku buryo buri biryo byose mba numva nazishyiramo. Hari ukuntu mba numva ziryoshye ibiryo, ariko usibye no kuba ibiryo byaryoha, hari intungamubiri mba nitezemo, cyane cyane mba numva nshaka kugira uruhu rwiza. Hari intungamubiri burya karoti zibitsemo zituma uruhu rumera neza. Ikindi kandi burya karoti ni na nziza ku bijyanye no kureba neza no kugira amaso asa neza. Usibye ibyo ngibyo rero hari n'ibindi byinshi bikubiye muri karoti, ariyo mpamvu ngiye kubikubwira kugira ngo nawe niba utajyaga unazirya utangire uzitabire. Nongeye ko ikaze mwese bahisemo gukurikira Kiberinka TV, muhawe ikaze bamikazi. Nitwa Diane, nashinze Kiberinka TV kugira ngo umunyarwandakazi aho ariho hose agire amakuru ahagije ku bijyanye n'imibanire, ubukungu ndetse no kwitaho. Niba utarakana kuri subscribe, reka mushishikarize kubikora aka kanya kugira ngo utazacikwa na kimwe mu byiza duhora tubashyikiriza. Mu nyemerere nyuma y'akananga gatoya tugaruke twinjira mu nkuru yacu mu buryo bwimbitse. Nimucikwe. Abantu bamwe bakunda kuvuga ngo kwiyitaho ni ukwisiga ukashyiraho ama make-up ugasa neza, ariko kwiyitaho bikwiriye byiza ni ukwitaho uhereyemo imbere. Kuba warya neza ni kimwe mu bintu byakwerekana yuko wiyitaho mu bijyanye n'ubuzima bwawe bw'imbere. Burya rero karoti ni nziza mu mubiri w'umuntu bitewe n'uko zikungahaye kuri vitamine zitandukanye zifasha kugira ubuzima bwiza. Zishobora kuribwa nk'imboga cyangwa se nka salade. Ikintu cya mbere cyiza kizaba ku mubiri wawe nutangira kurya karoti ni ukuba wagira amaso afite ubuzima bwiza. Mu mboga za karoti dusangamo vitamine A ku kigero kinini. Iyi vitamine ikaba ari ingenzi ku buzima bwiza bw'amaso. Muri rusange vitamine A iboneka muri karoti iba iri mu bwoko bwa beta carotene, ari nayo iza kubyara vitamine A ya nyayo. Nk'uko tubikesha urubuga healthline.com, kandi iyi vitamine A irinda amaso kwangirika, igatuma urushaho kubona neza ndetse ikagabanya n'ibyago byo kwangirika kw'ibice bigize amaso. Nanone muri karoti dusangamo ikinyabutabire cya luteyine kigira uruhare mu kurinda amaso, cyane cyane kikayarinda indwara z'amaso ziterwa n'ubusaza nka macular degeneration. Icya kabiri, karoti zigabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara ya kanseri. Burya muri karoti habonekamo ibinyabutabire bizwi nka antioxidant, byose bigira uruhare runini mu kugabanya ibinyabutabire bibi bishobora kubyara kanseri bizwi nka free radicals. Icya gatatu, burya karoti zituma umutima nawo ukora neza. Muri karoti dusangamo umunyungugu wa potassium. Uyu mwunyungugu ukaba ugira uruhare runini mu gutuma amaraso atembera neza, mu gutuma umutima utera neza ndetse no gutuma umutima ukora neza. Muri karoti nanone dusangamo ibyitwa lycopene bifasha mu kurinda yuko wakwibasirwa n'indwara z'umutima no kugabanya umuvuduko w'amaraso ukabije. Icya kane, karoti zizamura ubudahangarwa bw'umubiri. Ibi ngibi bizwi mu ndimi z'amahanga nka immune system. Muri karoti dusangamo vitamine C. Iyi vitamine ikaba ifasha mu kubaka no kuzamura abasirikare b'umubiri, bityo umuntu urya karoti ntabwo azahazwa n'indwara za hato na hato. Icya gatanu, karoti yagufasha mu kwivura indwara ya constipation cyangwa yitwa impatwe. Ibyitwa fibre dusanga mu mboga za karoti bifasha mu kugabanya no kuvura indwara y'impatwe. Mu gihe wituma bikugoye kurya imboga za karoti, byagufasha gutandukana no kwivura iki kibazo. Icya gatandatu, ifasha mu guhangana n'indwara ya diyabete. Kurya karoti ku bantu bafite indwara ya diyabete bifasha umubiri wabo guhangana no kuzamuka bya hato na hato kw'isukari. Ibi bigaterwa n'ibyitwa fibre, vitamine A na beta carotene. Ibi kandi bikaba binagabanya ibyago byo kuba wakwibasirwa na diyabete ku muntu utarayirwara. Icya karindwi, karoti ifasha mu gukomeza amagufa. Mu mboga za karoti dusangamo umunyungugu wa calcium na vitamine K. Ibi byombi bikaba ari ingenzi mu mikorere myiza y'umubiri no mu gukomeza amagufa ndetse no kugabanya ibyago byo kwibasirwa n'indwara ya osteoporosis itera kuvunagurika kw'amagufa.
reka dukomereze kuri iyi nkuru ivuga yuko abahanga bagaragaza yuko imyumbati ishobora gusimbura umuceri mu mirire. Imyumbati ni kimwe mu biribwa ntangarugo bifasha umuryango kwihaza mu mafunguro, dore yuko ifasha abayiriye kugira imbaraga. Abahanga bagaragaza yuko imyumbati ishobora gusimbura umuceri kuko bijya kunganya intungamubiri. Kera byavugwaga yuko imyumbati itaribwaga n'abishoboye, ariko kuri ubu iyo witegereje usanga ibona umugabo igasiba undi bitewe n'impamvu zitandukanye. Mu ntungamubiri zibonekamo twavuga ibyongera ingufu, poroteyine, ibinure, ibinyasukari, fibre, vitamine B1, vitamine B2, vitamine B3, vitamine B9, vitamine C, vitamine K, imyunyungugu nka calcium, fosifore, ubutare, magnesium na sodium. Nubwo ari ibiribwa bikomeye ukaba wakeka yuko kubirya byatera kwituma impatwe, ariko siko biri. Ahubwo muri yo dusangamo fibre zikaba zizwiho kurwanya kwituma impatwe. Isukari irimo yitwa mirose kandi itinda gushwanyaguzwa, nuko ugakomeza kumva uhaze, bigatuma umubiri ukoresha ibinure biburimo, nuko bikaba byatera kugabanyuka ibiro. Kamwe mu kamaro ko kurya imyumbati, icya mbere ni ukurwanya kanseri. Dusangamo ibirwanya kanseri binyuranye nka vitamine C, saponine na beta carotene. Ibi byose bifatanyiriza hamwe mu kurwanya kanseri z'uburyo bunyuranye, yaba iy'amara n'izifata ahandi hanyuranye ku mubiri. Icya kabiri ni ukurinda ubwonko. Mu myumbati dusangamo kandi vitamine K, ikaba ubusanzwe izwiho kurinda amaraso kudakama aho ituma mu gihe ukomeretse amaraso avura vuba, nuko bikanafasha igisebe gukira vuba. Nyamara kandi vitamine inazwiho kurwanya indwara yo kwibagirwa ikunze gufata abageze mu zabukuru, ndetse ikanafasha mu gutuma uturemangingo tugize ubwonko tutangirika. Icya gatatu ni ukurwanya indwara yo kubura amaraso. Nk'uko twabibonye habonekamo ubutare buzwiho gufasha amaraso kwiyongera, ndetse bikanatuma umwuka wa ogisijene winjira mu mubiri uba mwinshi. Ibi rero bikaba birwanya ikibazo cyo kubura amaraso kizwiho kuba isoko yo kugira ikizungera n'isereri kuri bamwe. Icya kane ni ukurwanya kwiheba no kwigunga. Mu myumbati kandi dusangamo umunyungugu wa magnesium, iyi ikaba izwiho gufasha umubiri guhangana no kwiheba no kwigunga.